Reka mbabwire mwa basore mwe, ntawe mvuze ariko ndamuvuze. Nubona mugenzi wawe yafashe urwara akarumadika ku rundi, hakiri kare arakubwiye ngo ntabwo nzoza ibyombo, sinzanahinga, sinzanamesa, nunjyana ni agahinda uzaba uzajya uzakikwerere ugashakira umukozi. Inzara ziba ubururu bazikoreye, iminwa itukura bayikoreye, haba hariho supplier uhora amenaho amafaranga, amenaho amafaranga. Ubwo waba uri umuhemu ukaba wariguriye kuba inkozi y'ibibi, ngo hari ibintu ugomba kwirinda kuzakubaganaho. Icya mbere, urahigwe utazahemukira umuntu wese uteka ibyo kurya ukabirya. Uwa kabiri ni umuntu ushobora gufata umwana wawe wagiriye ku gise ukamumusigira ukagenda. Abo bantu uko ari babiri ntukabahemukire. Noneho ubuswa no kutamenya Imana bijya bituma umubosi w'umuswa, ubwo ndavuga w'umubyeyi, uko umukozi ataye ikiyiko ndakigukata, uko amenya isahani ngo ndayigukata. Umukozi uramukata nawe akagukata. Ngo umukozi we byagenze uko, sindabivuga ngo njye kure, ngo yajyaga amubwira ngo nzagusigira ikimenyetso. Umubyeyi nawe wagezemo uwo byemeye, niko basigaye bivuga, umusirimu uzagira ute wa musenzi, dore ngo urasa, nzagusigira ikimenyetso. Ari mu gitondo kimwe abazimu bamubanye benshi, yafashe umuhoro atema umwana mukuru, atema uwa kabiri, atema uwa gatatu, nawe ariyica. Yarakimusigiye. Buriya umugore mubana agateka agasasa, warangiza ngo dore ngo karasa, ngo kazajya iwabo, yateka ukarya, nta bwenge ugira. Uwo ntibajya bamuhemukira. N'udakunda Imana ntakunde mugenzi we, ajye yikunda. Aba bo bari mu mpundu zabo, ndabara Caroline na Leopold. Hari n'igihe n'ibi batari kubyumva neza, bari kumvanga, ariko mwe aha mu iri teraniro kimwe n'ahandi hari abagore cyangwa abagabo biba bari gushorombogotora telefone za bagenzi babo, yabonamo nimero y'umugabo, kubona muri telefone y'umugore yanditsemo ngo Fabiyani Jean Claude, ngo iyi nimero ni iyande, yayakanuye. Intugu zibereyeho, yanditse amatako, yanditse amabere, ugikuruye icyo hasi cyangwa hasi. Umuntu akambika idirishya agashyiramo amarido, umuntu akambika ameza n'izo ntebe mwicayeho zirambaye, akabura ubwenge bwo kwambika amabere. Mu migenzo ngo ejo ngo tugiye gutwikurura, ni igiki kimutwikiriye? Ngo turajya kurisha, uyu ararya n'impungura zikuzihekeye, muzamubaze. Mbese hari ibintu bijya birabiha kuvanga ibigezweho, ugashyiramo ubupagani, ugakinyamo n'idini, bimera nko kuvanga umusururu, amata, ibitaka, ujya ubura isobanuro.